ndagusuje cyane wo komeza kubana natwe kandi umunsi ku munsi nkwifuriza kugira ibihe byiza no kugira amahoro y'Imana mu byo uri gukora byose kugira ngo n'ubundi ukomeze kugira amagara mazima. Nkwibutse ko urukundo rwawe utwerekane rwo rutuma dukomeza gukora kandi umunsi ku munsi. Ubwo rero nawe komeza usharing ibyacu, duhe ibitekerezo, tuganirize kugira ngo dukomeze kubana nawe kandi neza. Mbere yuko ngira ikindi bagezaho, murabizi ko mbanza nkabagezaho akonita tip y'umunsi. Kuri ubu ngubu nyuma yuko hashyizweho umunsi w'abagabo 19 Ugushyingo, nibwo hazajya haba umunsi w'abagabo. Mwari muzi ko haba iminsi umunsi w'abagore ku isi hose. Ubu ngubu rero mu Rwanda naho bashyizeho umunsi w'abagabo, umunsi hazajya hizihizwa nako mumbabarire, hizihizwa akamaro n'umumaro w'abagabo mu kubaka umuryango. Ibyo ni amakuru ava muri Minisiteri y'Uburinganire. Ngayo nguko rero nitwa Irene Murindahabi ndacyakuganiriza tip iyo ngiyo ubujyanye iyo ngiyo, ariko wenda kugira ngo nanone bize kugenda neza wowe gusa komeza ubane natwe ukore subscribe. Mwamumenye mu mafilime atandukanye akina ari umumama wenda ugira amahane cyangwa se witonda cyangwa se mu marori menshi agiye agaragaramo. Kuri ubu ngubu azwi nka Mama Nicky wo muri City Maid. Twamusuye tuganire nawe tumenye byinshi kuri we, tumenye se makuru ye, mama umeze ute, ngira ngo mwamukunze muri benshi. Ndagusuhuje rero. Muraho Uhaye ikaze. Gira umugore n'abana. Ndabashimye. Ubu nari nguteze ngira ngo numve kumbwira ngo nawe gira umugabo. Nari kumirwa. Nari kumirwa rwose. Iyo ari kunsubiza gutyo nari kumirwa. Turakoze na. Ariko abana benshi mbatego umutego nkamusuhuza gutyo kugira ngo numve uko asubiza. Cyane cyane ko dukeneye ko ikinyarwanda cyacu gikomeza kuba ikinyarwanda kikavugwa. Mbwira ko nabikoze rero. Ikaze rero. Mbwira ko nabikoze. Nabikoze? Ego mwana, uri uwa mbere. Uri uwa mbere ahubwo. Ndumiwe. Umuntu abagerageza kugira ngo undi naguhana n'ikaze mu nzu, ariko nayiguhaye ikaze da. Ubundi ukomokaye. Yewe. Intara ni iyihe? Ngubu intara ni umujyi wa Kigali ubu ngubu, ariko hahoze ari Bwanacyambwe. Yego ra turi umunyabwanacyambwe. Nibyo ako kantu. Ibwanacyambwe rero buriya haranzwe n'umuco, ariko hakagira urukundo, abantu bagasabana, abantu nuko Ibwanacyambwe ni Ibwanacyambwe koko. Ikaze rero. Yego murakoze. Reka twinjire tuganire uyu mama twumve byinshi kuri we, nimba waramukunze ngo haye ikaze kwa Mama Nicky wo muri City Maid. Ibi bintu se sha Jojo uvanamo volume. Ibintu byawe mba ndeba nani. Ariko ngaye nguko rero tugende. Biracyarimo. Imaremo hasigara ibintu bikina gusa. Binabazungu babirwanya kubi. Yego tugende. Nuko rero tugushimiye ko duhaye karibu wawe. Muri sanga nukuri. Inaha muhatuye kuva ryari? Ni kera cyane. Ni kera rwose hari hakiri ibiti, hakiri imyembe myinshi, ari byo bakivuga ngo haba intuza ngo haba ingwe. Ariko ni kera ni 1982. Taza turi kuvuga ngira ngo ni muri Nyamirambo, hajyo bakagari kitwa. Ubahangaha ni muri Nyarugenge, umurenge wa Nyarugenge, akagari ka Rwampara. Rwampara kuva muri 80 irimo. Cyane. Uri umukecuru w'Inyamirambo. Nayo harambye muri Nyamirambo, ariko muri Nyarugenge ga. Uri kunya muri Nyarugenge. Ndambye muri Nyarugenge. Ariko ntabwo ari wavukiye. Oya. Navukiye i Gatsibo, umurenge wa Murambi,
akagari ka Rwankuba. abenshi bakuzi kubera amafilime ugaragaramo harimo na City Maid, niyo mpamvu twanagusaba kugira ngo tumenye byinshi kuri wowe, bwamamare bwawe tumenye ese bwavuye hehe, iriya mpano ugaragaza ukina wayivumbuyemo ryari, sano bidusangiza ubundi byagenze gute kugira ngo ujye muri filime. Iyi impano burya igira aho ihera. Papa yari umuntu wizihirwa, yari intore. Urumva rero ko ntabwo byari guherera aho hatabonetse umukomokaho w'umuhanzi. N'abuzukuru bari mu bintu bitandukanye by'ubuhanzi, igihe mbona bikomoka kuri data. Bwa mbere ugaragara mu mukino nk'uwukinamo byari bigenze gute? Mbere habanje kuza amafilime avuga inkuru zivuga ku bya jenoside, ariko ari abanyamahanga badukinisha mu rusengero Sainte Famille, Saint Paul, ariko nkakina ntavuga. Ndi inkomere yakomeretse akaboko cyangwa mu mutwe, ariko nuko bakatubwira bati mwitondere kamera, nanjye icyo nkacyubahiriza sindebe muri kamera na gato. Nuko ubwo rero biza gutinda nyirizina kuba umukinnyi wa filime, kwinjira sinema nayinjiye muri 2011. Nasanze abantu ku muhanda bashakaga umuntu bamubuze, hanyuma uwo muntu babuze barambwira bati wa mubyeyi we ntiwadufasha. Ese ndabafasha iki? Nuko ubwo barabintekerereza, nuko ndangije ndababwira nturabizi n'ikindi rwose ndaje ngiye kubikora, ariko munyerekere munyigishe. Baragenda baranyerekera ibyo mvuga ndabivuga, barangije barambwira bati wabikoze neza. Nuko ninjiye sinema mba umukinnyi wa filime. Iyo filime nimba uyibuka bagukuye ku muhanda bati wadufashije ni iyihe? Ni Icumu Ryica, bavugaga ku bwandu bwa sida, uburyo abantu babwirinda, ariko tugakina ntikari ako gucuruzwa, kari ako kujya muri leta, kakajya kagenda kajya ku bigo nderabuzima kwigisha abantu. Nuko barambwira batubikoze neza. Nuko ubwo kuva ubwo abantu batangira kugenda bampamagara, nuko mba umukinnyi wa filime. Ubusanzwe na kera hari ukuntu umuntu wenda bavuga bati akina mu nkinamico nyinshi, bikatangira ari ikinamico bikaza kurangira bibaye mu mafilime, webye ntiwigeze bicamo? Amakinamico nakinaga ni kwa kundi ku tugari, mbese iwacu ku mbuga y'iwacu, ariko byari bitari byagira intera bitera. Nuko ninjira muri sinema gutyo, mba umukinnyi wa filime gutyo. Abantu batangira kugenda bampamagara bambwira bati wabikoze neza ibiki n'ibiki. Nuko ese mama wuno ufite imyaka ingahe? Iri hafi 60. Tubwira nimba umusaza gihari, unatubwirira abana. Umusaza arahari, hanyuma n'abana ni 6, hanyuma n'abuzukuru 4. Ubwo nakubwira ko bucura bwanjye muri make ari mu wa 2 wa university, urumva ko nawe yakuze. Umwana muto wawe ari mu wa 2 wa kaminuza. Kandi abo bana bose nimba ntibeshye ni wowe mustar urimo. Yego rwose wabimenye. Bavuga bati nyogokuru uri umusitari, abandi bati mama ni umusitari rwose. Bakambaza ibibazo, ariko icyo nashimaho Imana nuko abana banjye babikunda, bakunda uburyo, mbese bari fiyeri yuko nkina, umuryango uri fiyeri yuko nkina filime rwose, nta n'umwe ubona bibangamiye na gato. Akabazo k'amatsiko ngize ahubwo, umusaza kubona muri by'amafilime yakubwira ati mukecuru ibintu wajyemo ni ibiki? Umusaza yarambwiye ati ibi bintu urimo ukungana uko ni ukwikinira cyangwa se? Namubwira ntiwececeka,
ntiburetse havumbitsemo ikintu kandi uzakibona. Atangira kubona ko ndi umubyeyi mukuru witinyutse ariko bifite n'umusaruro. Atangira kubona nkora ibiraka bitandukanye bitari filime, publicité, ibintu nk'ibyo nkinira beka byo byatangaje abantu benshi ukuntu nari niharanguje nkasigarana imvi gusa. Umusatsi ntakagaruka, ntabwo byambuza kwiyogoshesha bibaye ngombwa ko nkeneye kwakitingaho, numva nkeneye kugaragara, gusanisha n'ibyo ndimo. Nari umuntu wo mu nka, nta muntu ujya gukurikira inka kwahirira inyana ngo agende yashokoje imisatsi igwa mu mugongo, ntabwo bibaho. Icyo gihe naba mbeshya abantu, ibyo naba nkina ntabwo naba mbisanishije n'ibyo ndimo nyine. Bwa mbere uri kumwe na muzehe muri kureba filime wakinnyemo, yari ameze ate? Komantere ze zari izihe? Yarabyitegereje cyane, arabyitegereza, ati burya uri akaga rwose, ati ibi bintu mbese ukabona wabonaga ari ibintu byamutangaje. Komantere cyangwa se umwana wawe waguhaye komantere itangaje yakubonye muri filime yakubwiye? Abana banjye wabonaga bambwira bati mama kuraje, ariko ibi bishobora kugira aho bigera bikagira umusaruro, niyo mbese niryo jambo bakunze kumbwira. Hanyuma rero ubwo bakanambaza bati se iyo ujya gukina wumva nta soni ufite? Nkababwira nti bana nta soni, cyane cyane ko niyemeje kugenda kandi nzi icyo nkora icyo ari cyo. Impamvu bino ndi kubikwaza nuko usanga abantu bakuze bamama bitinya cyane, dore ko ari n'amaroro ugaragaramo, bakavuga ati urakina uyu munsi uri umurozi cyangwa urakina uri umukecuru w'umugome, ubusanzwe utari n'umugome. Ibintu byose bigatuma bavuga bati bintu ntabwo twabijyamo. We ibyo ngibyo ntibyaguteraga ikibazo cyo kuvuga ngo ngiye gukina ibintu ntari byo? Rero kubera ko nzi ko umukino n'inyigisho, niba umuntu akinnye aroga umwana w'umuturanyi cyangwa se nawe ubwe, mbese ntaba yiyoroheye, ariko nzi neza ko ari inyigisho. Ni inyigisho mba ngira ngo ntange isohoke igaragarire buri wese, amenye ko hari ibintu bimeze gutyo. Niba umuntu ashobora kuroga umwana abereye mukase cyangwa nyirasenge w'umuntu akamuroga, ni ibintu biri mu muryango twerekana kugira ngo buri muntu wese abirebe yigaye niba yanabikoraga. Kubera ko nzi ko ari inyigisho, numva nta kibazo. Nimba wibuka neza magingo aya umaze gukina muri filime zingahe zagiye ahagaragara? Filime nakinnye, kereka wenda iyo nza kuba mfite agakarine kanjye nakarebye ndakabigira mu kabati, ariko ni nyinshi, ni nyinshi. Hari izo nibuka, hari nkagira amata, hari intare y'ingore, hari rwasibo, hari umwana w'ikirara, hari isi ryo herezo, umwanzi w'urukundo, hanyuma rero hakaza, hari nyinshi zitari zasohoka. Hanyuma rero hakaza umwanzuro uca kuri televiziyo y'u Rwanda, hakaza Sitimedi yanyubakiye izina cyane, inyura kuri televiziyo y'u Rwanda, inyuraho kuwa 4 saa 3 z'ijoro no kuwa 6 saa 6 n'igice. Akabazo k'amatsiko, ujya uyireba? Ahubwo ntabwo yancika. Nawe ya masaha agera bari bategereje, nawe buri ubutegereje? Ngenda yireba cyane kugira ngo ndebe uburyo aho natinze neza niba naragezeyo, ubutaha nkikosora. Ibintu byo kwirwaza ko kurwara nkagira ngo koko warwaye byanyabyo ma? Ndirwaza kubera ko njya gusura abantu bagize trauma, njya gusura abantu barwaye paralize, nkarora uburyo bameze. Ntabwo ni kwigana ikintu, ni ikintu kinyorohera. Ubusanzwe ugira amahane?
ubusanzwe nditonda ariko ntabwo njya nemera ko umuntu amvogera. Byonyine nanakureba ukibwiriza kugenda bitari ngombwa. hari indoro ureba muri filime ureba nka nika akoze amakosa nkabona ukanyibutsa mukecuru. N'abo dukinana banziho ko ndeba nabi. Iyo umuntu akoze ikosa munyuzamo ijisho akabibona ko hari icyo ngaye muri we kandi ntavuze. ibyo abantu bamaze kwakira nk'ukuri bishobora kubona ko ari n'ukuri koko. Diane ukina muri City Maid ari umukobwa wawe ntacyo mupfana? Diane icyo dupfana no kuba turi abanyarwanda twese, ariko buriya naje no gusanga n'abantu kenshi turi abavandimwe. Twebwe ubwacu nitwe twirema kubera inda nini, wenda kubera n'ikintu runaka dushingiyeho tukitandukanya, ariko abantu twese tuvindimwe. Ese mwana reka nkwibarize rwose, noneho nanjye ngiye kuguhindukirana nkubaze. Reba nk'ubu waraye i Kigali, ejo uraye i Gitarama. Yiba uri umwana w'inkubaganyi, urahasiga inda ku mukobwa runaka, ejo ugende Gisenyi. Ubwo ni ukuvuga ko udafite amaraso Gisenyi n'Igitarama. Nibahura se umwe azajya avuga ngo ntacyo dupfana. Iyo uroye abantu twese turi abavandimwe. Abantu twagiye dutura ahantu hatandukanye tugenda dusobekeranya, twese tuvindimwe rwose. Diane nanjye buriya hari igihe mureba uyu mwana ngira n'umwuzukuru umukunda cyane, kuko abantu bajya bavuga ko ngo akiri muto yasaga nawe cyane. N'ubu impamvu mbikubaje nuko abantu bavuga bati uyu mumama na Diane barasa cyane ku buryo kubyemera ko atari umwana we bisa n'ibigora. Ubwo byitwa ko tutavindimwe, ariko nko kuri jyewe ku mutima wanjye turi amaraso amwe, kuko twese turi abanyarwanda. Ariko ntabwo namubyaye mu nda, ntabwo namubyaye. Abantu benshi bakubwira bati uriya mwana ni uwawe koko? Barabimbwira, bakambwira bati hari akantu rwose musa cyane. Aribyo n'umwana yarambwiye ati abantu barabivuga ngo nyina umubyara ati ntabwo dusa cyane nk'uko dusa. Akubwira ati mama umbyara uzi ko tudasa nk'uko wowe dusa, wabyakiriye ute? Byaranshimishije cyane, mwiyumvamo. Numva ntabwo numva ari umukinnyi dukinana, ahubwo numva yarabaye amaraso yanjye. Turi kuganira na mama wo muri Mama Niki muri City Maid, akaba na Mama Diane. Ariko ubusanzwe amazina noneho yawe ya nyayo ngira ngo abantu benshi batajya banakunda kumenya, bakwita Mama Niki cyane. Amazina yawe nyayo ni ayahe? Amazina ni Mukakamanzi Beata. Nkaba mvuka muri Murambi muri Gatsibo nyine. Nkaba mbyarwa n'umugabo ukomokaho Rwankuba witwa Kalisa Boniface na Mukankusi Consolata. Abantu bari Gatsibo turanabasuhuje buri. Abanyagatsibo ndabakunda, bongere babyumve ngo ndabakunda. Ngiye biranshimisha iyo nsubiye ku ivuko nkabona uburyo baje bansubirira mu byo nkina byose, mpita mbona ko u Rwanda rwacu rwateye imbere. Ikinyereka ko rwateye imbere no kubona iyo misozi. Abantu televiziyo barayizi, Rwanda barayizi rwose, barayireba, bakaza bambwira ibyo nakinnye, bakambwira ukuntu bari baba narwaye. Nuko biranshimisha. Icyo nakunze uri umubyeyi nyine ugira urugwiro, uganira. Nanone nifuza ko mu kiganiro cyacu ndi kugenda nkomoza ku ngingo zishobora no kwinspira urubyiruko n'abamama bakuze kwitinyuka. Icyakugoye muri sinema magingo ya kugeza izo wakinyemo zose, ariko ikintu cyakugoye kugira ngo ukore ubugabo usigaye ugikora neza ni ikihe? Ikintu cyari cyabanje kuntonda ni kamera. Nabaga ndimo gukina na mugenzi wanjye, ariko najya kumva nkumva ijisho ryanjye sinzi ukuntu ryatanaga gato, nkumva rirebye hahandi kamera iri. Ariko hashize igihe gito numva nditinyutse, numva ndirekuye, numva ikintu cyaririmo cy'ubwoba kirashize, ya kamera ndayitinyuka. Ubwo niyo umuntu kamera yabiri, mbese n'urugero nk'uko uri imbere yanjye ari kamera,
ndeba ku ruhande ku buryo kamera ntayirebamo. Nicyo kintu cyantonze cyane. Kandi buriya n'abantu benshi bakubwira ko kamera isa naho abenshi yabateraga ubwoba. Unanyuzamo ukagaragara mu ndirimbo z'abahanzi, wagaragaye mu ya Buravan Marayika, ubikoramo neza, abantu nabo baravuze bati na Buravan murasa. Ubwo rero Buravani abantu benshi ubu ngira abantu benshi bampamagara b'urubyiruko bambwira bati dukunda ukuntu ukina, dukunda ukuntu wakitinga mu ndirimbo cyangwa se muri filime, bambaza Buravani bati se ni umuhungu wawe? Ndababwira nti n'uwanjye, kuko umubyeyi abaye umubyeyi yaba umubyeyi w'abana bose. Hanyuma ariko ntisinamubyaye mwikuriye mu nda mu maraso yanjye, ariko ni n'umwana wanjye. Bati woya tubwiza ukuri uratubeshya. Gere nagira ngo mari mbese impaka abantu bagiye bagira kuri icyo kibazo. Buravani twahuriye mu ndirimbo sinari muzi, nawe ntago yaranze. Numva ngo babahurije mu ndirimbo bayiteguye, ntiwari unamuzi nawe ntiyarakuze. Umuntu wampamagaye ambwira ko hari umwana ashaka ko ngira mu ndirimbo, ni Meddy Sarehe wayikoze, niwe wampamagaye arahangeza aramushyikiriza, ariko ntabwo nari muzi. Ariko biratangaje ubu hari umwana wanjye bajya gusa. Njye nkeka ko ariyo mpamvu abantu babivugaga. Mfite umuhungu bajya gusa. Nyuma y'icyo gihe yuko isano ryanyu rivuye aho ngaho ryo kuba bavuga bati murasa, abandi bakavuga bati ni na nyina, Buravani mubanye mute? Buravani uburyo tubanye turi abavandimwe. Iyo yakoze indirimbo ndamwandikira nkamubwira nti mwana wa courage. Yagiye no hanze y'igihugu, sinzi igihugu yagiyemo aratsinda, nahise mwandikira kuri WhatsApp ndamubwira nti mwana wa courage. Aransubiza ati yo, ati mama, ati wankurikiranye? Ntinagukurikiranye, iyo uba wagiye mba nabimenye. Nuko cyumva ko abonye prix découverte, igihembo gikomeye navuga ku isi, akizanye mu Rwanda, wumvishe umeze ute? Numvishe binshimishe, byaranshimishije kuko numvishe ko umwana twakoranye hari intambwe yateye irenze iyo yararimo. Byaranshimishije cyane. Ariko muri make sinawe wenyine, n'undi uwo ari we wese iyo yasohokeye igihugu cyacu akagira atya agatsinda, numva binshimishije. Ndavuga ntibye byose igihugu cyacu kiri kugenda kigira abantu bafite ubumenyi burimo kuzamuka. Mu bana bawe rero wibyariye mu nda, ntawe ubona watangiye kugerageza filime cyangwa se ubona uko azabikora? Hari umwana twari twatangiye gukinana, ari cyane cyane muri iriya publicité ya Beka, inshongore yanjye hariya, navuga ngo inka yanjye narayigurishije, iyo ntayigurisha umukamo uyivamo nkajya nizigama nkabasha kuguza Beka, mba narishyuriye umwana ntagombye kuyigurisha. Uwo mwana twakinanyemo n'uwanjye ni nayo bucura. Hari n'undi mukobwa wakinaga amatiyatire, hanyuma aza kugenda atari muri kino gihugu nyine. Ubwo aho yagiye ntiyabashe gukomeza kubikomezamo. Mahirwe nuko ashobora kuza mu bari butange commentaire kuri kino kiganiro, musuhuze nabibona avuga ati urakoze cyane. Ndasuhuza Janet Gatete uri mu Busuwisi n'abana be n'umufasha we, ndabasuhuza cyane. Imana ikomeze ibarinde kandi ikomeze ibahe kujya mbere. Nkongera by'umwihariko nkasuhuza amaraso ya data uri kuraba ari hafi, bo turahorana. Amaraso ya data uri mu Budage, Mukankuranga Venansia, ndamusuhuza cyane. By'umwihariko ndamukunda cyane cyane ko yatuboneye izuba. Ni imfura ya data. Niyo ngiye kumuhamagara ntago muhamagara ngo mvuge ngo Venansia, oya, imfura ya data niko mwita. Akubwo wagiye umenya ko ari we papa usigaye, ati n'ubundi nzababera so. Icyo kintu kiranyubaka cyane, nkumva kiranejeje. Nkasuhuza rero n'undi mukobwa witwa Rine uba mu Busuwisi,
nawe ndamusuhuza cyane, ni inshuti y'umwana wanjye. Nkasuhuza umwana w'umukobwa witwa Murisa uba muri Amerika, ariko ubu yaje gusura umukobwa wanjye bari mu Busuwisi, ndabasuhuza cyane. abo bose ubutumwa twizera ko buri bubagereho mu kanya gatoya, ngira ngo niba bishobora nabo baraza gutanga ibitekerezo muri commentaire. Ariko dukomeza mu mibereho yawe n'undi ya buri munsi, ugenda ugerageza filime bikaza kugera aho ngubu tuvuga tuti uyu ni umubyeyi, bigaragara ko muri sinema bikora neza muri iyi minsi. Ngira ngo sinzi nimba wabibonera igihembo, nabyo uraza kubitubwira niba cyarabonetse, hari abandi umaze kwibikaho. Ndaza kukikwereka, ngiye ukiri hejuru y'akabati. Urakitwereka mu kanya. Ni byiza cyane. Sinema ubu ngubu rero kuri wowe nabyita ko yabaye akazi? Ubu ngubu ndabyuka mfite gahunda, nkakaraba nkagenda ku kazi, kandi ubwo ngenda, abakozi ba leta ntibansiga mu rugo, nanjye saa 12 mba mvuye mu mazi nkajya mu kazi. Hanyuma niba ejo naruhutse nkamenya ngo naruhutse, ariko iyo ari akazi ni ukuzinduka. Uvuze ko ako kazi uba ugiyemo ari sinema? Rwose mba ngiye gukina filime kuko nabyiyemeje kuba umukinnyi wa filime. Nuko kandi ikindi nkumva ngomba guharanira kubikora neza, kugira ngo sinema yacu igire aho igera, izarenge n'umupaka, nuko igere n'ahandi kure. Uri mu babyeyi bahamya ko sinema yatunga umuntu? Sinema yagutunga kuko buriya mu buzima umuntu ukorera miliyoni, n'ukorera 800, n'ukorera 500, n'ukorera 300, bose bashobora kwicara hasi bakakubwira bati tubaho kandi turarya. Twicara ku ntebe, ukicara ku y'urwego rwawe, ukarya mu rwego rwawe, cyangwa ukambara mu rwego rwawe. Rero sinema kuba nyirimo, nkaba ndi umukinnyi wa filime, birantunze. Mu buzima busanzwe noneho rero, sibyo, nk'umubyeyi niyihe ngeso udakunda ku rubyiruko rw'ubu? Mu by'ukuri ingeso ziragwira. Hari ingeso ushobora kwihana wenda igasiga itakononye, ariko hari ingeso umuntu ajyamo igasiga imwononye. Buriya ingeso yo kunywa ibiyobyabwenge, hari uwo ugira n'umwaka akabinywa akaba umusazi. Icyo kintu ndacyanga. Imana idufashije, Imana yo mu ijuru rwose imanukiye urubyiruko rwacu rukirinda kunywa ibiyobyabwenge, ahari buri mubyeyi wese yakwishima, kuko ibiyobyabwenge bimaze kwangiza abana benshi. Ariko nanone ku rundi ruhande nkashima ubuyobozi uburyo barabirwanya, uburyo tujya tubona bafashe imifuka yabyo byinjiraga mu gihugu bakabijugunya. Ibyo ni iby'agaciro n'ibyo gushima. Aho ni muri rusange. Noneho uvuze ko ku bahungu no ku bakobwa bose burya bararunywa. Ndavuga noneho uvuze ati abakobwa b'iyi minsi, kuko iyo tuvuze ati ab'iyi minsi n'abakera hari ukuntu wabitera ngo wabaye umukobwa, wabaye mu minsi y'ubukobwa, hari uko mwabagaho, ubu ngubu bisa naho byahindutse. Ni ibiki nyine ubona ubu ngubu ukavuga uti oya, ibyo ntabwo ari byo? Uburyo kera twabagaho mu buryo bwo gukura, ukaba uri umukobwa uri iwanyu, ukumva uharanira gukora isuku iwanyu, emwe n'ugusuye ntumurenze irembo ngo umuherekeze umugeze kure. Ubwo ndavuga nk'umuhungu watinyutse akaza kuvuga ko agukunda, ni ibyo. Ikindi kandi twebwe mu nshako zacu twashakaga turanzwe. Ntabwo wavaga aho ngo ujye gushaka, ntabwo wavaga Ikiwungo ngo ushake i Kigali udafite uwakuranze kandi muzima nawe. Kera hariho urukundo, ugasanga umuntu arakuranze, arashaka ko wubaka, ariko n'ubu hamwe na hamwe njya mbibona n'iki gihe turimo, njya mbona hari abarangwa bigashoboka.
byaba ibi busigaye byitwa pasi. oya ibyo bya pase kereka abantu b'imico idafututse, ariko ubundi kuranga umuntu bibaho, ukaranga umwana w'umukobwa ukamurangira umuhungu, ukavuga uti uyu ni umuryango nshatse kubaka. Warawubakaga, warangiraga umuntu mukazarinda mwipfira mukiri inshuti cyane, musa n'abahanye igihango. Ngubu rero nihe mico ku bakobwa ubona nawe uvuga uti bisibye i Rwanda? Wenda navuga ko hari utuntu twinshi tumwe na tumwe twagiye tugaruka kera nanone. Hari igihe abantu bambaraga utuntu tugufi, ariko nyine ntabwo bitandukanye n'ubu. Baratwambara ukabona abantu babigaye kubera ko twabonye imyenda twambara, kuko iyo umuntu atari yabona umwenda yambara ntabwo wamugaya ngo kuki yambaye utuntu tugufi. Ariko noneho dufite imyenda, ubishoboye ubwo yikwize. Ikindi kandi hasubireho umuranga. Abakobwa bacu nababwira ko ari beza, hasubireho umuranga. N'abahungu ni beza, hasubireho umuranga. Kandi byashoboka byose. Umubyeyi barangirane be kwihurira ngo bakundane. Umuranganye, ariko ushobora gukundana n'umuntu ariko ukamubaza umuntu uti ninde umuntu muzi, kandi ntabwo wamubura. Hanyuma rero mukanakundana uzi iwabo. Ese ibyanyu muzakundanira mu muhanda ni utazi ngo iwabo ni he, utaragiye ngo utere intambwe usure sobukwe na nyoko bukwe, niba nta n'abahari usure undi muryango, nabyo ntabwo ari byiza. Buriya urukundo ugiye gukunda umugore wawe uzashaka rwaba rwiza rusugiye rukakwira no mu muryango. Ibyo gukundana mu mihanda abana batazi iwabo ntubyemera? Numva mukundana ariko mutera intambwe yo kugera mu miryango. Yego, durimo turasanga n'abasatira umusozo rero, ariko ko tugushimira cyane ko watuhaye karibu yo kugusura, kugira ngo mu kanya yo kurana tuzimanira, nizere ko bari kubitunganya. Ariko si bwana cyangwa kubizi habura iki. Ndagushimiye. Kandi buriya wenda nuko ariko ntabwo mukiri abana bo kuyoberwa amahoro. Nge mpita nisabira ibiryo. Ntabwo mukiri abana bo kuyoberwa amahoro. Buriya mwana wanjye ahantu hari amahoro hari byose. Hari byose, umushyitsi ushobora kumubona n'amazi wayamuha, kubera ko nta kibazo afite kindi cy'umutekano muke, akayanywa yizihiwe. Nakubwiraga nti tunasatira umusozo, biragaragara ko biracyasa naho muri filimi biragenda biza, ariko si cyane ko abamama nakwita bakuze kuza muri filime ngo bakine tubemere benshi biri kugorana. Muri mbarwa niko nabyita. Ubona impamvu ari iyihe? Buriya uko ibihe bizagenda iminsi yigirayo, ubaha ubuhamya ko kwinjira muri sinema ukaba umukinnyi wa filime ntacyo bitwaye, kuko nta ngeso mbi tuvanamo umusaruro udufasha mu ngo zacu. Bazagenda batinyuka. Kandi buriya mwa bantu mwe, ndavuga nk'abadukurikiye, buriya kwitinya ni indwara ariko yavurwa igakira. Nicyo nabwiraga bagenzi banjye rero, bitinyuke bamenye ko kwitinyuka ni kimwe cyakorosora ukabyuka ukajya mu kazi ugakora kandi ukiteza imbere. Iyo nama nizere ko bayizingatiye, bayibitse kure cyane. Turasoje rero, ikintu cya mbere wishimiye, komanteri imwe wishimiye nyuma y'uko ukinye filime, nyuma y'uko usigaragayemo, iruta izindi wishimiye cyane ni iyihe? Ibintu bishimisha nyuma yo kuba umukinnyi wa filime nkamenyekana, ikintu cya mbere nasaruyemo, ayo mafaranga araboneka, ariko ikintu cya mbere nasaruyemo ni inshuti no kumenyekana.
kumenyekana, kumenya nta hantu njya ngo babure baba batanze. Naguhaye urugero binshimisha iyo ngiye ahantu mu cyaro kimwe uvuga ngo ni icyaro kimwe kuko ubu ndagenda cyane, nshimishwa nuko banzi. Bakambwira bati mama Nike, mama Rosine, nuko biranshimisha cyane. Ngayo nguko rero ni ikiganiro twaganiraga na mama Nick, ariko siko yitwa, afite amazina ye bwite yababwiye, nanjye nafatiye ya mama Nick cyane mu nyihangane. Yego, ariko mbabwira ngo mukomeze umane natwe muri ibitekerezo, ari nako mushimira cyane. Agiye kujya of course nagwa abana bagenda batariye, agiye kutugaburira, ubundi mwebwe turakomeza kubana namwe uko iminsi igenda ihita indi ihana indi. Akajambo kanyuma watubwira nakahe mama? Ijambo nabwira abadukurikiranye, dukundane, twese turi abavandimwe, kandi buriya icyambu cy'Imana yambukiraho ni urukundo, kandi urukundo ruba ku mitima yacu. Dukundane rero, dusenyere umugozi imwe. Niba umenye ahantu hari akantu kafasha mugenzi wawe, hari akazi, kamurangire, agende, wenda kamunanira ariko yagezeyo. Ikindi kandi duharanire kumva ko twarwanya ibintu byavangavanga umuco wacu, bigasandaza cya kinyarwanda cyacu kikaburiramo. Ibyo tubirwanye rwose. Ikinyarwanda cyacu ni ururimi rwiza, ni ururimi rutubereye nk'abanyarwanda. Nicyo numva nasangiza muri uyu mugoroba, muri iyi saha nk'iyi turi kuganira, abanyarwanda, abavandimwe banjye. Ari akantu njya nkunda kubaza abantu interview irangiye, iyo tumaze kuganira gutya ikarangira, ako nita akabazo k'amatsiko. Ambwiye ko bakuranze kera ujya gushaka, bwa mbere ugihura n'uwo bakurangiye, bivuze ko utari umuzi, nimba ntibeshye. Ukimubona rero ni iki cyagutangaje nyine? Ikintu cyantangaje mubona bwa mbere, namubonye aje mu modoka. Byarantangaje, none ze mu rweri. Agiye kubona iboga ribakurangije mu modoka cyane. Aravuga uti Gatsibo hena kwa hena. Mbona aje mu modoka ari kumwe n'abandi bantu. Nuko rero kera ntago twatinyukaga cyane, harimo akantu k'isoni. Ariko ubwo nyine nabaramukije mfite isoni, nuko ntago nigeze nese bamundangira nababaje icyo akora. Reka da. Ntago ibyo kera byari biriho cyane, ibyo kujya gushimuza, isakora iki, esavuka hesi bikini. Mbere na mbere wizeraga umuranga, ukumva ko umuranga umwizeye atagupfunyikira ngo akuzanire umujura. Iyo modoka se wari yajemo nawe niwe wahise ujyamo arakujyana? Oya, ntabwo icyo gihe nararindiriye, ndasabwa, ndakobwa, nuko. Ariko usigara wamenya amakuru ko agenda mu modoka cyane, niba yari niye niba itari niye. Mama ndagushimiye, wakoze cyane. Urakoze namwe.